tukurate shongore tukuvuga imyato nyamamare rwema imihigo uje yaminutse imyaka umuryango ni wo mizero Shalom, urugo rwiza n'ijuru rito. Mu rugo rwiza abashakanye bamenya inshingano. Buri wese akamenya icyo agomba gukora. Kuba mu rugo uri inkora busa birarusenya. Hari abantu bifuza urugo rwiza, rwose akaba ashaka ibintu byiza, ariko we ntacyo akora. Iteka ugahora utegereje ibyiza bivuye kuri mugenzi wawe. Ariko wowe uraho ushyize amaboko mu mufuka. Ukumva ibyiza ni ibyawe, ndetse hari n'abasarura ibyiza by'abandi bakabigira ibyiza byabo, ubu nta ruhare babigizemo. Ugasanga ntuhaha ariko ugashaka kurya. Ugasanga ntacyo uzana mu rugo ariko nawe ushaka utuntu twiza twa mbere. Nawe ushaka kwambara neza. Yewe hari n'abasaba abagabo babo cyangwa abagore babo amafaranga yo kujyana mu kabari kandi ntacyo binjije. Udakora ntakarye, utuzuza inshingano ze ajya bibazwa. Kandi umenye ko agaciro kawe ni wowe ukihesha. Kuzuza inshingano rero, ubu uri umugabo, uri umugore, ni ibintu bya ngombwa kuko bigufasha kubaka urugo rwiza. Nyagasana kumurikire kandi umugisha we uguhoreho urakabaho.